cyakubiri yarenze abandi la hene icyo bazabita urwango cyo bita itilen amen amen icyo bazabita ishari ni ikintu kitota umugera kure ngo kanaka yiguze imodoka iya yiguze si umwana w'Imana ngo ese dosiye ngo iciyemo gute idacamwo tiyaremwe nkawe abandi gucirana imanza bagira ngo none ni muri umuntu w'ijuru turi muri umuntu w'Imana twese ko turasaba ngo Imana izaduhe kugerayo sashimwe cyane iyo utahishuri wa mabanga y'ubwanda ko murambira ngo muragenda hari Imana mugira taye ngo bakubite gutse bazana izoko ngo bazana izoko mose azana yindi ngo ayizana izabo zirabura komene Imana amashi zirabura ntibisaba ngo wigore uzabarinda uriteguye kuja Amerika no kuja Buraya uzibigirwa mana bibayo aho hano ho urahazi iki kirere cyo nima grace imana shuba haleluya haleluya na hantu tazi kubera iki ubutayu bwawe bwaratinze why kubera ibintu icumi ushobora kuba warakoze bwira mugenzi ngo nkwifurije kuri gutegereza imana kwifurije gutegereza imana bango muramutse gatoya mbwira ngo kwifurije gutegereza imana kwifurije gutegereza ariko noneho ijambo rya nyuma mubwire ngo kugezije kugeze ko manzi kaza kugezije igakomeza ah rastasubwo tahava ngo turata uzugira ngo saa 3 imana birangiye nuko iratashe ntabwo yongera kugaruka wakomeye hari umugore umwe wigeze kurira mu gihugu kimwe ararira ngo umwana yatsinzwe ku ishuri mugenzi baramureba umunyamwuka arabanga ngo ariko ako gahinda ufite nakike kurababazwa n'ivyisi ahubwo umunsi nanje niyo namenye ko ivyo amashuri ari nk'ivyisi ngira ngo narinzi ngo n'ikibinzi nanje umunsi ndatangaza Hanyuma ati kurababazwa n'ivyisi bizashira umwana aratsinzwe aza butsinda undi mwaka humura reka twumve ijambo ry'Imana ndashimira Imana kubwo bavuga butumwa bagenzi banje duhuriye hano hari umushumba wacu uvuye Kasarani na korali yose turashimira harimo nabamwe ndetse babavandimwe tuziranye cyane ndashimira mwene data bavuye mu itorero rya gospel bose twisanze twese twahuriye hano kugira ngo dufatanye gushima Imana ndashimira Imana kubwo abandi bayumbe batandukanye bavuye hirya no hino ari bo banyamasengesho ndetse n'abandi bakozi b'Imana bavuye no mu bindi bihugu hari umushumba n'ubise bavuze bavuye ahandi mumfashe rero dukomere Imana amashyi kubwacu twese dushimira Imana kubwo amagambo y'Imana tumaze kumva abagaragu b'Imana bavuze ari ijambo ryo kuba umuco n'umunyu ari ijambo ryo kugira Imana icyizere Imana idufashe kandi komeze kubana n'ubugingo bwacu kugira ngo ibyo twakirie dukomeze kuzakira mu buzima bwacu iteka tugiye kuganira ibintu bibiri umwanya mutoya amagambo tuganira arimo ubutayu akabamwo n'ubuzima bw'igicaniro n'isezerano ugirana n'Imana biza kuganisha kuco bita umuntu ushaka kuzagera kure nimba uri umuntu w'Imana kimwe mu bintu ugomba gutekereza ni ikintu isi igutegerejeho kandi Imana igufashije wozova mu isi ukigezeho kiki kubera abantu agakiza ukababera isoko kandi mu buryo bwiza bw'Imana ubutayu turaza kuvuga impamvu yatuma udatinda mu butayu bwawe ubwo ari bwo bwose uhanyuramo nimba ubashije kurinda yereko amasezerano turayavuga wiki turavuga uburyo ki ubuzima bwawe n'Imana bwihariye bishingiye ku gicaniro cyawe n'Imana mugirana ibyo ni ukuvuga ngo buri muntu agira umwihariko we amateka y'igicaniro niyo mateka yabera bose kuva muri Bibiliya kuzogeza Yesu umukristo utagira isezerano n'Imana umukristo utagira igicaniro cye cyihariye simvuga igicaniro cyo gusenga imiterere y'ubuzima bwawe n'ubusabane bwawe n'Imana nicyo bita igicaniro isezerano ni ry'Imana isireba kandi siryibuka ikamenya icyo mwavuganye nayo niwa ngo mu magambo makeya haleluya haleluya utegerezwa kumenya ikintu kimwe kivuga ngo isi itakubonye mu Imana yaguma ikazerera ikagenda ahandi ahari hose ishobora kubona igisubizo nimba Imana ikuburiyemo nimba uvuga kuri uw'Imana isi nti kubone mu Imana izaguma izerere ishakira ahandi kuko ubu buzima si ubuzima busanzwe ni ubuzima bw'imbaraga z'umwuka mu magambo make y'ibibazo tubaza turakubaza ikibazo cya mbere ese nimba uvuga ko wuzuye umwuka wera ugira imbaraga nimba utagira imbaraga ukaba utagira kuganza hari ibintu usabwa muranemerera dusoma ibyanditswe
Haleluya. Amagambo tugiye gusoma niyagiye gushira hagaragara ico wakagombye gutindaho imyaka yose uzabaho. Kubera iki ni ibintu Imana yavuze. Ndashimira Imana kubwa mwene data. Munemerere amagambo tugiye gusoma tuyahere mu gitabo cya Ruka. Iyo nti tunayavugaho gusa tugiye kuvuga ibijanye n'ibyo Yesu yavuze. Ngo arangize kubivuga ategereza abantu bazabyumva. Tamani zikorana n'abantu batazabumva. Nimba utazabumva tiwakorana n'Imana. Amen. Mana ishimwe cyane ibintu. Wipfushe igihe gitoya Imana yaguhaye ku isi. Kubera impano Imana yaguhaye. N'ubwenge Imana yaguhaye. Hamwe n'imbaraga Imana yaguhaye. Tibigapfusa ngo abantu bazabure kubona Imana warabayeho. Sashimwe cyane ibintu. Ubuzima bw'imbaraga ntubwire ngo ni ibintu bavuga. Nimba ufite Imana barayibona. Nimba ntayubwira ntayubabona. Kandi utangire kumenya abantu bagukikije barimo abantu badakunda Imana barimo n'abantu barwanya Imana ikurimo ni ngombwa ngo Imana igufashe ugere ku rwego uganza utwara neza Imana ikibare haleluya reka mwene data Imana imumugisha mwinshi cyane mu izina rya Yesu fata Bibiliya gira dusomere Luka 24 umurongo wa 79 katumve aya magambo cyavuga shobora kuba nawe warayisomye uri umukozi w'Imana wihariye ufite imyaka myinshi ubana n'Imana ariko mu kanya gato y'igihe tuzakuvuga isezerano baza kumenya abantu baza bavuga ibintu gusa ku kanwa noneho byagera ku rwego rw'icyo bita manifestation Imana ikabura n'ubundi Imana zacu twegwe muri Afrika nuko abazungu batatugisha impaka tuvuze kuri umukristo gendesha amaguru hejuru y'amazi bikabura fata inzoka bikabura yes. Manifestation is needed. Ni ngombwa ngabantu bamenye ko Imana yawe iruti yabarozi pure dukomere Imana mase ico ni ngombwa ngo bakimenye. Shuti yanje turaganira umwanya mutoya ariko nongere mbisubiremo itorero Imana itayibone itabonetse mu itorero ngabantu barebe Imana mu itorero bayibone. Babone manifestation. Muracyafite akazi. Amen. Murabizi ko Satani yo kuryosha gusa ngo ugume wakira utuntu twaha. Ariko abakozi ba Satani baguseka none nejo kuko nta bintu bifatika werekana biruta ibintu zabo bakora bitari biziza. Amen. Nitugera ku butayu iraza gutangarira abantu benshi badindiriye mu nzira basa naho bazerera mu butayu kandi bavuga ko ari abakristo. Kubera iki? Kubera izaha bakoze. Iyo ukoze icyaha aho kugira ngo ukomeze ugende imbere ariko baza bita mu Gifaransa destination imminence nkwa ngo iyerekwa rireba kure nk'iby'abayisakari kure rizarikorwa n'abagabo n'abagore Imana yahinduye abami n'abatanzi gusa Yesu Imana icyubahiro haleluya haleluya hari abantu b'Imana bihariye nimba Imana iri mu ruhande rwawe birazwi nimba itaba mu ruhande rwawe barabireba zeisi barareba si ikintu turinda kwihwanyagura ngo se naho ugize nimba uwo mugore afite Imana barayibona nimba uwo mupasiteri afite Imana barayibona iyo ukoze icyaha aho ibintu kugenda imbere bihagarara kugeza igihe uzongera ukabwira Imana ngo Mana ngirira imbabazi Satani zireba kure cyane ikazireba umuntu w'Imana ufite iyerekwa rya kure ufite icyerekezo cy'umurongo wa kure. Haleluya Yesu. Haleluya. Niyo mpamvu Yesu yavutse gutya abaroyi b'abahanga b'abanyabwenge bw'isi aho bazabita ba astronomi bo muri est baramurebye siyere kwa ry'Imana bari bafite ni ubumenyi bwabo busanzwe. Abigishwa bakaza batamuri muri prizo bafite Imana muri bo. Abana barapfa b'imyaka ibiri utekereza icyo kintu. Yohana Herode aramwishya iyo udafite destination imminence habe tano umuntu wo kurwanya arakurwanya guciki nta kintu kikurimo. You need to seek God intimately. Reka twumve ijambo ry'Imana. Haleluya Yesu. Haravuga ngo utuntu n'utundi ifite yanje tangira kwibaza uri mu kubona abantu baradindi hano muri Nairobi abashumba ngaho bari hano basenga cyane bakabireba aho umuntu kugenda imbere ukazibona ka retrograda n'ugusubira inyuma si kindi nimba atararoze yarasambanye nimba atarasambanye yagize ishari ry'abantu
nimba taragize ishari ry'abantu azayiba amafaranga kandi ari mu Kristo nimba atari ibyo uburyarya bwaramurenze nimba atari ico azavuga ibintu adakora nimba abivuze hano arabivuga no muri hope abivuge na hano ni muri hope arabivuga akasarana abivuge kandi byose ntaza soza aho kuvuga ngo azoguma agende azakandagire mu gihugu cy'amasezerano yozerera imyaka 40 abakozi b'Imana muri hano murabizi Imana yabwiye abangese ngo nyuma y'imista muzambuka ngo bakore icyaha karanta Nima, duzi mani chwele halenu ya yesu. Halenu. Nini dati mani kufashe utangile kuibaza. Tabi intu zati indijije urugendo rwawe. Utayi ugawa intu zati inda. Nima wala rinzi yere kwa neza. Tekereza Yosef. Bene nina wala bagi zengu wa mwishi. Biche ya destinasyo liminezi. Birabura imani na murinda. Muka potifara wangu nda mwishi chichatu sambanyi. Birabura imani na murinda. Abongereza bavuga ko ari za pi enye. Potifara wangu reka mufunge kazagwa muri prison amaganya za kica akomeza kwiringira Imana. Natwe nituone ibyago n'imitego ya Satani duhungire mu mwami Yesu. Kubw'urukundo rwe rwinshi n'imbabazi dufitiye ntanugaza dutererana. Ahuri niyo wakagombye kuri wisi uzabarinda uriteguye kuja America no kuja Buraya uzibigirwa amana bibayo aho hano ho urahazi iki kirere cyo nima dresi mane cyo haramya haramu kinana hantu tazi kubereke ubutayu bwawe bwaratinze why kubera ibintu 10 ushobora kuba warakoze ndavuga mu 5 gusa nze kuvuga abantu bakeya bake haleluya amen baza bagenda birinda bikazatuma bagera kuri Si tu veux aller loin, nimbusha kugera kure hari ibintu wakagombye kumenya. Nimbura umukozi w'Imana. Witinda mu tuntu dutoya. Genda ugere kure, ugere kure. Mose yaragiye agera ku Imana iri. Abandi b'Abisirayeli bose bihisha baguma kure. Danieli yasenze iminsi 21. Turamara n'iminsi 7. Uraho kuracatsa mu mana n'Imana. Wa muntu w'Imana. Biramugeze ngo haracarakaze. Yasenze 24 jours niko bivuga bihamya bavuga gusa 21 ariko ni 24 ngo abone ubwiza bwa Mareka Pasta ubwiwe burabora naho wewe urwango ishari nurangiza ngo biye gusirimba kandi tusirimbe gatuti ngaka katumve ijambo ryo igitabo cya Luka de dirarema jambo ry'imana ngese maye magambo twumve 24 umurongo wa 29 haravuga ngo baramuhata bati se waretse tukagumana bikanga yosomye 24 29 ni ruka niko havuga oya 24 haravuga ngo abategeka kutavi Yerusalemu sinzi 24 49 49 twe twasomye 29 n'amahoro turacyari mu munezero w'Imana amen soma kandi dore ngiye kuboherereza ibyo data yansezeranye reka bene data fata bibiliya yawe urebe ikintu bibiliya yakubwiye kandi ukwiriye gutindaho kugeza kibaye mu gifaransa bazita revetir kugeza aho wambara imbaraga zikamya urupfu rwaje ruhari kugeza aho urindwa ibintu byisha abantu amagana kugeza aho ikibazo kigupfira imbere iyo wazambaye uzifite tarazambara hari ibintu bimwe na bimwe biba kawaida kugeza aho umuriro ukama umuriro w'amashanyarazi kura igacika lazima gaya hari umugabo nzi wasenze bamwita press umwongereza so kumenya ukundi ni impuru na meneza nazimenye ntarazana muri Kenya bamanutse gutya mu ndege kera yahiye yakonye bahibagire bako abantu bagiye gupfa bashire Press amanuka yasenga yigaze ndukuza kubwirika amanuka yabwira imana ngo mpagaritse accident mpagaritse accident mpagaritse accident indege nguje kwika hasi iraguruka biramugenze ngo imbaraga imbaraga wakome imana amashi cyane atarayidu tibisaba press ngo yirize iminsi 40 mpagaritse urupfu mu izina rya Yesu ngasoma Yesu mana cyubaho haleluya usaba utinda nguhabwa iby'Imana yavuze apana ibyo Kenya yavuze apana ibyo Afrika yavuze
hari amasezerano abadamu bagomba guhabwa kugeraho bategeka bafite imana muri bo buzuye umwuka w'imana hari amasezerano abapasiteri bagomba kuba bafite bagategeka sashimwe cyane mene hari ibintu abakozi b'imana bakagombye kuba bafite abakozi ba satani ibyabo bikabapfira imbere bihana sikindi turabihabwa nanishi igihe ubonye akanya ko kubwira bera uzuvuga icyaha ukivuye inyuma zambi huwa abanzi bawe babiri reka mbakubwira umwanzi wawe wa mbere ni ukudasenga umwanzi wa kabiri ni icyaha singo ngo turirimbe sinzi no kuririmba cyane kuko mwene data yavugaga abo babiri abantu bo nubwo bokwanga bagara igihe bakagukunda kubera iki ubana n'imana yosefu bageze igihe bamupfukama imbere kubera ko ntacyaha yari yakoze yari afite iyerekwa ry'ikirenga imana yarambwiye ngo inyenyeri n'ukwezi bizagupfukama imbere zaza kuvuga bikeya bike bike mu bintu ugomba kwirinda ijambo ry'imana ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru mugume mu murwa kuguma mu murwa niki mugume mu gukiranuka mugume mu kwezwa mugume mu kuri mugume mu guhinduka mugume mu buzima niki imana yari yarashatse ni nacyo yari yarashakiye abanyisiraeli kuri bamwe kirabura bapfira mu nzira hagere abantu babiri gusa nemerere gatoya dusome cyanditswe biramugeze ngo nkwifurije kurinda gutegereza imana kwifurije gutegereza imana banko muramutsa gatoya mbwire ngo nkwifurije gutegereza imana ariko none ubwo ijambo rya nyuma mubwire ngo kugezije kugeze ikomanzi kaza arasta subwo utahava ngo turatara uzugira ngo saa tatu imana ibirangiye nuko iratashe ntabwo yongera kugaruka wakomeye imana kugeza ubwo muzambikwa imbaraga kuva mu ijuru duheze imana icyubahiro haleluya abana b'imana bagomba gutegereza kugeza babibonye nshuti yanjye aho uri hose urasabwa gusenga amasengesho utarasenga uretse nicyo urasabwa guhindura system y'ubuzima bwawe n'imana gusirimba ni kimwe kwandika amandiko ni ikindi kugira imbaraga hejuru y'abadayimoni bari muri hano mu moja ni ikindi kandi kirasabwa simvuze gico kuzura bapfuye kirimo bwira mugenzi ngo kibamo kiba muzo twemerewe kibamo kuzura bapfuye ugasenga umuntu akazuka ubu nyine wogira ngo yidadaze avuga iryo jambo muriro kwa natazuka urapfa wabyizera akazuka utabyize wumva amajwi y'abantu bagendera ku bantu haguruka kumva gatoya kadusoma ijambo ry'Imana ryanditse mu kuva babwi ijambo ry'Imana ryandikiwe ibiti ryandikiwe abizera mana ishimwe cyane heme hari ibintu bitota umugeri yugera hari n'ibintu bitota umukora ikintu kubera ibigukikije bamwe kutizera abandi kudasenga abandi kutagira ibyiringiro ku mana bahagararanye nayo kuko umukozi w'imana yatubwiraga abandi amacakubiri yarenze abandi rahene icyo baza bita urwango icyo bita itiren amen icyo baza bita ishari ni ikintu kitota umugera kure ngo kanaka yiguze imodoka iyo yiguze si umwana w'imana ngo ese dosiye ngo iciyemo gute idacamwo tiyaremwe nkawe wakomeye imana amaci cyane ukoze kwangwa n'ibintu bitakure akaba kristo yemwe ishari rizomara abantu ntibizotuma ukandagira muri kanani tibikunda abandi gucirana imanza bagira ngo none ni murumuna w'ijuru turi murumuna w'imana twese ko turasaba ngo imana izaduhe kugerayo sashimwe cyane ariko iyo utaha ishuri w'amabanga y'ubwami biragoye katwe ijambo ry'imana kuva igice cya gatanu umurongo wa kabiri ngaya magambo agiye gushira ahagaragara icyo bazabita abakozi ba satani kukureba muzamwibuka ijambo farawo yavuze yaravuze mu mubareke bagende ariko ntibakagire gute ntibakagere kure bazabongera baje kugira gute baje kota umuriro wo muri egiputa abantu b'imana ugasanga yarekijwe ariko aracyaba muri egiputa kubera ikintu yasezeye neza ibyo yakoraga aracyabikora kandi ari umukristo urasabwa kubwira imana ngo mana fasha aka kavuye ugashire mpinduke ishanga ryera haleluya haleluya tamba amasengesho ari ukubwira imana gusa ngo mpeze imodoka fasha dosiye yanje iki ni ku rugo rwawe amasengesho ni ukuva ni exporta ukaza uva ahantu uje ahandi ni elevation ukaza uzamuka none n'ejo utekereza abanyezirayeli gusa bakeya bubasha imana bagoswe n'ibihugu z'abarabu ibihumbi n'uduhumbagiza ariko bagira za atireri aeriyeni haleluya abusoreti mwango bwo ku rwego rwo hejuru ntabwo bo batsinda n'umunsi umwe kubera iki abantu imana yavuze mwongere uramutse mugenzi wawe mubwira ngo haleluya
kwifurije gutinda kugicaniro cyawe bwite apandi cyabana cyawe bwite wowe wagiranye n'Imana manishi amen birasaba se ngubanze gutarama aho birasaba ngubanze mu butayu ni ibintu Imana izireba igicaniro tabadanye muri resistinga igicaniro gihari tangabo za bayari zotsinda igicaniro gihari haleluya yesu haleluya yavuze ngo presence y'Imana iraho irahari ubuvuzutse buzana ibintu byinshi sinja muri byo reka twumva aya magambo twibutse cyane kugira ngo farao arababwira ati uwiteka ninde ngo numvire ndeka abisiraheli buhagaze amen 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 reka tugaruke ahantu tuye bazi kugira Imana kuruti yabo cyo ni kibazo kimwe ni cya mbere ndakibajije ngo itereye mu kirere yes nimba babise asante ese ko murambwira ngo muragenda hari Imana mugira tayi ngo bakubite gutse bazana izoka ngo bazana izoka mose azana yindi ngo ayizana izabo zirabura komene Imana amashi zirabura ntibisaba ngo wigore ntibinasaba ngo ukore iyo uzi gusa kubusabane bwawe n'Imana netiwaka yawe itapfuye haleluya yesu haleluya abantu kwinkirina bagapfukama kubera Imana yawe nakantu gatoya Numukozi w'umuhanga Yesu arakora Ngaya magambo y'igicaniro kari yuduhera Ngaya Yesu matwumve Sinzu witeka kandi ntabwo narekura abisiraheli Turi maso Turi kumwe Ako muribuka ijambo Mose yavuze Yabwiye Imana ngo nutareka ngo tujane Uzatureke tugire gute Tuzagwe hano Hari icyo bita amahirwe y'abantu bagendana n'Imana umunsi ku wundi. Muranemerera gatoya twihuse kubera aya magambo. Dusoma umugabo umwe wari ufite igicaniro. Sinovuga abanyagicaniro n'ibihumbi. Guhera kuri Iburahimu Imana yarumbwiye ngo uzabyara umwana. Nzakugira sekuru z'amahanga. Yamagenda arema igicaniro. Ngo habe mu ijoro gusa ijoro rija kuba gutya. Imana iza kureba cya gicaniro. Sashimwe cyane Yakobo yahunze ngo agira atya mukanya gato yabona urwingo ruzamuka akazabona abamarayika bamanuka abandi bazamuka abwira Imana ngo ndabimenye neza ko hano hari yamagenda nawe aremiga cyane Isake ngo agere kwa Abimeleki aragenda bakazabona umwana arabivye akongera akabiba kwa kubiba kwiwe ibintu bye birarenga agira imyaka irarenga arusha perezida w'igihugu ubukire nimba muzibuka neza mu gice cya 26 Ibe wantangaje Yosef ya Isaac mu mateka Abimeleki arambwira ngo tuvemo kuko uraturuta cyane igicaniro bantu baza mugenza ngo se ugira umwihariko wawe n'Imana Haleluya bamwe wenda umwihariko wawe n'Imana ashobora kuba atazayiba tiyo kwiba nubwo ato bafite n'igiceri na kimwe tiyo kwiba amafaranga ubwo n'umwihariko wawe wihari mavali azimangabe Haleluya tabantu benshi wumva biba kandi araba Kristo Nushaka kufata mu banyamasengesho abayumbi bamwe makozi b'Imana bihari uza wiba warakijijwe keretse gukizwa kwawe yari ibintu bakemanga abandi ngahe amatelefone aje guhamagara abandi batazi sikindi igicaniro cyararangiye munemerere gatoya dusoma umugabo umwe wari ufite Imana muri we haleluya amen kandi Imana igufashe utangire gutekereza iby'Imana yavuganye nawe nta bintu Imana yavuganye nawe mwene data Imana imumbisha cyane batubwira gahejuru ukunda Imana ariyo kwizerwa biri Imana yavuganye nawe nti yo hinduka muranemerera mbere yuko dusoma inkuru ya Samuel tuje ku ijambo rimwe ryerekana ko Imana itokureka haleluya haleluya kandi izi mu mikibuka ibyo mwavuganye manishi amen reka dusome Yeremiya gatoya muri yangana cyane kuba tugiye gusoma ibintu byinshi isezerano Si muzika wa Kristo yovuga Imana mu kanwa gusa n'imyaka 10 igashira kubera ko ntagicanira gira. Uzamwibuka Eliya yagiye gukora akazi k'Imana no gusenga nta bintu yakoze abashumba bari hano barabiza. Singira ngo yarabanje yubaka igicaniro aho azana imiryango 12 y'Abanyisiraheli. Ibrahim yagaza yubaka igicaniro barasirazuma n'iburengerazuba hageze hose. Ugira igicaniro ugira amasezerano yawe yihariye n'Imana. Kucha 10 nta kintu wo baravuganye n'Imana nimba mwaravuganye wishi iryo sezerano uradindira kubera satani irabizi ngo nugira kantu gatoya unyerera naho n'Imana tuzakomeza ku advancing ugenda uzobanza uhagarare kugeza wihanye haleluya ni ngombwa ngo abantu b'Imana batinye cyane icyo Imana yavuganye nabo
reka twumve igice cya mbere umurongo wa 12 twihuta turabona kuja kuri aya magambo ya kabiri dusosa maze Uwiteka arambwira ati waroye neza kuko ndinda ijambo ryanje kugira ngo ndisohoze nanishimwe ku bakozi b'Imana bihari nahano muri Hope barahari nahano muri Kenya barahari sinabanyakenya gusa no mu bwoko bwacu barahari Imana isigiye ndirinda isezerano ryabo batiyandavuje batahemutse Yes, ashimwe cyane. Imana isigiye ndirinda isezerano ryabo watumishe kugira ngo irisohoze. Timuzi ntambara abantu benshi bafite. Timubizi ko no muri za hirya no hino ku isi no mu mishinga no muri za leta babashakwa abantu bibandi umuntu wiba. Ntagirwa na kimwe novuga mu magambo mpaye mugabo icyo nganira ni ijambo ry'Imana. Ariko nzi ku bihugu byinshi hafi ya byinshi nubwo ntodenonse igihugu. Ruswa yararenze iramara. Kandi abo ni abantu bakenewe none ba bantu b'Imana bashobora kuba bakora abakristo akigera mu kazi barabura gakeya bamwe isoni zarabarenze abandi ipfunwe rirarenga naho Imana gayiri kumwe nawe irashaka ngo wijugunye hanyuma izasoza icyo yavuze Yesu ashimwe cyane Amen reka dusome aya magambo gatoya niyo ngiye kuvugaho turebe icyabaye mu mateka reka dusome Samweli Igice cya karindwi tuyibuta cyane turasoma amagambo abiri Samweli wa mbere katuzamura Imana moko Haleluya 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 yemwe ese reka mbabaza akabazo kamwe wa Musa abigishwa babazanira igiturire ngo bagisengere zarakunze se muracyari masa ariko zarakunze cyangwa byaranze ngira ngo ngo byaranze Oya ye turi hano turi imbere y'Imana ico tuvuga n'ico cyanditse muri Bibiliya basengeye igiture birakunda cyangwa byaranze aha nta mugabo wabareze kuri Yesu suri yanyine bari ufite umwana urwaye igiture yaravuze ngo namuzanira abigishwa bawe byageze gute bari batarambaza zambaraga batarahabwa birya Imana yavuze Mana ishimwe cyane Yesu gusengera ico gicure byasabye umwanya muremure nubwo twese tutari turiyo ya umwana ngo yaratigise gusa gatoya yaramutigise igicure kiramutigisa muvamo ngo amuvemwe abigishwa bati yewe nubwo gatwatsinzwe reka tukubaze umugabo yatureze yako twananiwe gusengera igicure igicure apana n'amapepa asanzwe ingwara y'igicure epilepsi no aravuga ngo mwebwe nzogeza hehe imyaka tumaranye muri abakristo mugendana nanjye muri abigishwa nzogeza kubihanganira uyu mwana mwamusengeye biranga niyo hahaga ya magambo twasomye ya mbere mubanze mutegereze hari ibitangaza bizakoreka ariko mwamaze kwambara Yesu nkamare kumusengera arabango hari abadayimoni bamwe b'ingome batopfa kuvamo uretse gusenga no kuyiriza ubusa ntabavuga butumwa benshi basigaye babaho ngo kuyiriza ntacyo bimaze aho ntabandi bavuga ngo icyacu ntacyo bimaze aho uzubumva cyangwa uzawumva ibyanditswe akazi nawe umuntu w'Imana amaze imyaka n'imyaka ari umukristo yavuye muri Kongo ari umukristo yarangiza kumva amajwi y'abantu aho kumva ibyanditswe zera kiramugeza ngo akaga mubwire ngo akaga kumaye mwana oye ta bantu bamaze kuguhindura ushobora kubuta gitanga icya 10 bigaremwe abantu mufitanye amasano nabandi bafite indi myizere tutazi bibiliya bango nubwo yoza arimara yikuvuye mu ijuru akazana ubundi butumwa agira ati araniwe ugira imbaraga tukubaza gatoya tibisaba nimba Imana iri mu ruhande rwawe ukora ku kintu gutya kigakunda Yosefu Imana yari mu ruhande rwe haleluya Yesu wari ufite igicaniro ibintu byose kwa Potifari umugisha w'Imana wari uhari Nehemiya wari ufite Imana muri we utari ufite ibindi bintu biri ku ruhande perezida w'igihugu w'umupagani ishushani yamuhaye urwandiko hari ibintu bidashoboka kubera abantu bafite Imana bihariye anishimwe cyane ni ngombwa ngo wibaze alliance yawe n'Imana iteye gute uretse kuvuga ngo uracuranga uretse kuvuga ngo urakamera uretse kuvuga ngo uri umuririmbyi uretse kuvuga ngo wasirimbye uretse kuvuga ngo uri pasteur uretse kuvuga ngo uri umuvuga umubano wawe n'Imana iteye gute none is alright tans haleluya amen hari topic ivuga ngo un chrétien doit marcher seul umukristo agenda wenyine wovukana n'abantu mukanagendana mugakorana n'ubucuruzi mukanigana ariko kubijanye n'icyaha ukabintare ukagenda wenyine dukomere n'ezimana icyubahiro bene data tuzamura Imana mu izina rya Yesu haleluya haleluya ubuzima bwawe n'Imana buracyari ku murongo buracyagira ibyishimo wagiraga kuvukishijwe bibutsa basigaye begereye antebe
bitwaje intwaro zose z'ukuri tuzamuke wa musozi ndashaka ngo mbaze ikibazo kimwe kubera alliance yawe ugirana n'Imana wa mukobwa we wabereye ikibazo abandi bakobwa mu bana tuvuga abakobwa duhere ku bakobwa tuvuga abadamu kubera Imana ugira muri wewe apana imigani iyuzi niyo wanabonye ubwawe Hallelujah, yes. Hallelujah. Izi tumutohe mukanka kuriya kwa naboti yanze gutanga uruzabibu. Kubera Imana ugira wa mpasteri we. Kuvuka ijirwe kugeza maginga ya. Turasinyira ruswa. Alliance. Alliance. Ne valia zimanga denia. Alliance. Wa mudamu we. Kubera Imana wamenye. Kubera umwuka w'Imana ukubamo. Tiwohe mukanka usanga abandi bamwe na bamwe. Iyo bagiye mu bintu bidahesha Imana icyubahiro. Numukozi. Umuhanga Yesu arakora Nimba mwumvise gatoya dutangira Hallelujah Hallelujah Ahuri siho wakagombye kuburi wakagombye kubugeze kurundi rwego hari ico bazabita les ouvriers de la 11e abantu bakora mu masaya nimugoroba hari ico bazabita abakozi b'Imana b'abanyimbaraga wakagombye kuba utangiye guhindura duce n'imiji niyo wakagombye kubugeze ushobora kuba mu myaka 15 Imana yarayapanze ngo uzobutangiye guhindura agace ka Afrika no since you kuberiki satani yakudindirije ahantu none morale gusaya bene wanyu imbaraga n'ubukuzigira gusa mu bukwe mu mafungo tiyomara ni minsi 5 soma ijambo ry'Imana katumva ijambo ry'Imana aho ubuzifite si habi mu bukwe nta kibazo gihari tuzumve neza nk'abakristo ariko gitumuzigira hamwe tuzigire mu mana kandi ariyo destination yerekana huzaba iteka sashimwe cyane hari umugore umwe wigeze kurira mu gihugu kimwe ararira ngo umwana yatsinzwe ku ishuri mugenzi waramureba umunyamwuka arabangwa ariko ako gahinda ufite nakike kuri ababazwa n'ivyisi ahubwo uwo munsi nanje niyo namenye ko ivyo amashuri ari nk'ivyisi ngira ngo narinzi ngo n'ikibinzi nanje umunsi ndatangara cyane hanyuma ati kuri ababazwa n'ivyisi bizashira umwana aratsinzwe aza butsinda undi mwaka humura reka twumve ijambo ry'Imana twumve umugabo umwe Hallelujah. Amen. Wahagararanye n'Imana gusa. Yesu Imana ishuwe Hallelujah. Yesu. Yarafite Imana itari imigani, itari imigani, shaka Imana itari imigani. Icyabongereza bafite ngo your own God. Propre Imana yawe bwite. Yo tumudahimuka wagiye mu cyaro. Abandi bose bari mu gukorera ibyaha kazagaruka, ukazibona rasa n'ufite nk'umubiri wundi. Wambaye ibindi. Ngaya soma twumve mutumishi. Igice cya 7 murongo wa 12. Sinovuga amagambo menshi nari ngiye kuyavuga ndayarese ntacu. Ni ishusho nari ngiye kuvuga umuntu azayerekana akagenda uhabwira none ni umukristo yagaruka kubona afite indi shusho katuyereke. Amen. Reka twumve ijambo ry'Imana. Samweli. Maze Samweli yendibuye arishinga hagati y'imisipa n'isheni ahimbaza izina rya Ebenezer ati akamaro k'igicyaniro Uwiteka yaratuzahuye kugeza n'ubu. Reka some gatoya kuri 13 gira wumve. Abari inyuma muraho. Duweze Imana icyubahiro. Ramusa mugenzi we gatoya. Umubwire ngo wanti Imana izi kumenyera. Ni igicaniro cyawe uko giteye. Yes. Naho. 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 Imana ishimwe bene. Musa mwibuka igicaniro cya Nowa. Umugabo wakubise gutya igicaniro. Akazana inyamaswa zose akazica. Yamara kuzibaga azitwika imbere y'Imana. Umushiri ukazamuka bagera mu ijuru Imana ikavuga ngo alliance kuva none ngize isezerano n'abana bawe nawe sinzongera kurimburisa ako gusa ntiyari yasirimze cyane yaragiye gusa arema igicaniro sashimwe sashimwe cyane ibyo wowe udatindaho mu ijuru babitindaho kurenza reka twumve kuri 13 cyabaye aduyi maze Samweli yendi sorry nuko abafilisitiya baratsindwa tibongera kugera kurenga urugabano rw'abisiraheli mu gihe cya Samweli cyose ukubako kuwiteka kwibasiye abafilisitiya amen urashaka ko Imana yibasira abazimu genda ufate igicaniro cyawe n'isezerano ryawe uzubahe apana Imana kuzubaha uzubahe mbere yuko Imana ikora hari ibintu bigusaba ugomba gukora iyo udafashe impfuzi urasenga ukiyiriza kugera ku rwego rw'abari abagabo bose b'Imana nimba ushaka kuzakorana n'Imana cyane urashaka kuzakorana nayo kandi
fata referanse yo muri Bibiliya nimba ushaka kuzaba umwe mu bakobwa bazanyeganyeza uzoyinyeganyeza kandi Esther yarinyeganyeje umwe umwe haleluya amen imani gu mutima w'intari ukureba imbere tazama mbere haleluya yes nimba ushaka gusengura ushaka gusenga nka umugabo wasenza araruhagarura rote akazaba zimana ngo senda ashaka ubutaka usanze abantu 50 uzogenda gute ngayese amagatoya ndagira ngo tuye ku 12 yes ashimwe igice cya 12 hanyuma tubone kwinjira mu magambo yacu hanyuma yo gusoza katuzamura imana moko muracari maso haleluya sinzi umwihariko wawe ukuteye sinzi nimba kucaha ugira umutima w'intare sinimba wari wahiga ngo gukora icaha borasa cyangwa nupfa simba bene ibyo bitekerezo zari zaza ntituragara ku rwego dutera abantu bakoze icyacu ubusambane macumu finiasi yaranyuteye abantu bageze ahandi kandi si ngombwa ngo ibyo bikorwe cyo nshatse kuvuga ni kimwe manishimwe genda utinye imana cyane wanga icyaha cyane nimba ushaka kuyerekwa ryawe rizagera iyo rizagera nimba utanashaka akabakozi ba satani bazase ku bukristu bwawe muri isi yesashimwe amen tazi kuri mburi mkumva bari nimza wango wanda ameza mbele ya watesi wango sashi kwa wendi yu wanani ni uka kwa rinu mbandi nimza liko lika tureke kwa wango tukui utala na wimana wakumeza bari nimu chumi nakabili mwurongo chumi ahani u Kristu buba ahani wimani zimenye la wagabu na wagure bafiti tandi kwa nilu na bandi ni imbi mani kuishimie ibi wazo bizabu busa ikibazo si ubuhunzi ikibazo si ubukene ikibazo si indwara bizashira mani shimwe bene data Lazaro yari umukene ariko nzizaburije ko yicana mu gituza cyande cya Ibrahimu umugabo w'Imana yararwaye baramuhanurira ngo azapfa ninde harya ngira ngo ni kuri 38 ni Hezekiya tivzatumye Imana itumva amasengesho yiwe yerekeye ivure ikibazo ufite si cyo wita ikibazo nuko ubusabane bwawe n'Imana bwarangiye Uriye mwana umuntu urahamagarwa uwakuremya gushaka garuka mu rugo muzamubireba cyangwa ntazo mureba zera ngo abantu bose bandika mandiko abaraye imana kwa Kristo turi bihume na uzira ngo abantu bose barira nagahinda ko imana babafite cyangwa nibyaha bakoze ndarashe tuzamura imana mu kumwe amen ni ngombwa ngo wibaze nushaka gushobora no kutarira ntiwandike na mandiko ariko bahagarara gutya imana mukamuri kumwe tuyikomera amashimwe izina rya Yesu haleluya tambutse gutya neza birasaba kumenya ubwo uhagarara imbere y'imana hari cyo seteni imbere y'imana umugabo gusa w'umumarayika niwe wantangaje umunsi nsoma iryo jambo naranambara yasi rubona yabwiye Zakariya aramubwira ngo ubukristu bwawe burarenze n'umudamu wawe gira amahoro umugore wawe azabyara nabyara umwana azaba umunezero Elizabeth umugore wahoberanye na nyina wa Yesu umugore sashimwe cyane wabyaye umwana abwiriza perezida komera imana hari abantu bagera ku rwego rundi sicyo cyane tuba twihutiye ariko hari abana bavuka kamaba nk'umwuka gusa ugenda mu bantu wariye ubuki bw'ubuhura n'izige wabwirije abasirikare akazababwira ibyaha bakoze akazagenda avuga ikintu n'ikindi ibyo umwuka ashaka kuvuga n'ibyo uzuvuga cyangwa uzuvuga rimwe na rimwe ibijanye nawe nkamwe yabwiye perezida ngirukana Herodia umugore wa kabiri tuzamura imana boko ni bangahe bopfa kubivuga kandi ntibopfa kubivuga kuko biterwa naho ubuvuye Eliya nawe wari ufite igicaniro yabwiye perezida ngo amafuti ni ayawe apana nje ni wewe n'inzu ya so akaza abwira umugabo wavangiwe n'inde harya ahabu aje gushaka umunyamahanga iyerekwa ryawe ryo kwitwa n'akantu gatoya ibihumbi 10 gusa by'amanyakenya $100 wenda bigeze nimba ari ku 15 sinamenya nibishaka bigere ku 100 igihumbi 1 gutya cy'amanyakenya cyotuma umubiri wawe wijirwamo kasorobo kuzogeza igihe uzabwira imana ngo ngarura mu murongo $100 yotuma icyerekezo cyawe kibanza gupfa Dwezi mani chuwe halalu yes. Halalu. Imani kufashe. Wibaze. Urachaba murongo wima. Uwa musi lero. Gabriel yara antanga chichana. Arabu nga unijewe Gabriel. Uwa gara limbele imani.
abagabo benshi bovuga n'abagore bakavuga incyoza ziruzuye muri isi ariko setenir devadi umwe abagabo bashobora kuba n'abagore abantu barenga 300 hano gutya tukaba turutaramye muri stade turi abantu barenga 300 abagabo nk'icumi gusa n'abagore batanu n'abakobwa babiri n'abahungu bane akaba ari ubahagarara imbere y'Imana gusa bonye umugabo umwe yagize ibigeragezo baza kumubwira ngo wowe waracumuye niwe ufite ibibazo ngo baje kumusengera Imana irabahakanira atahubwo mubwire Yobu ubasha kuba guhagarara ni kimwe mu bintu bitanu bizazerekana abagabo baza amahame agenga isimuka ni jewe Gaburiyeli guhagarara imbere y'Imana kuzira uni kibintu biraho gusa tera haleluya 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 muri Irlande umwe mu bagabo hagarara gato yagize uzasome bamwita Saint Patrick yageze muri Irlande gucya mu gihugu cya Irlande ni igihugu cikirwa asanga kana kariwe n'inzoka Saint Patrick umukozi w'Imana bihari wari ufite igicyane rucabaza bita igicyane ngo arangize yamagenda Bruce muri Bruce arinjira mu ishyamba yamagenda mu gihuru azana ya nzoka yamayivuma arabango ndakuvumye na generation z'inzoka zindi za ziri inyuma yawe zizakurikira umuhanga wavuze ayo magambo ivyo nabimenye ntaraza muri Kenya ubwo buhamya ndavuga nti n'uwo mwana sinovuga ibintu by'abantu b'Imana nico duhe dusengera biramugeze ngo saba imbaraga wakomeye Imana mashya avuma inzoka zose zo muri Irlande kadutera hari Imana y'umugisha cyane David Yesu Imana ishobora haleluya ikibazo cya mbere nkubaza ni kimwe ubukristu bwawe bene wanjye bazababwibazaho iyo umuntu afite iyerekwa ry'Imana neza muri we bene baba batangira kubona ibintu binyuranye n'iby'Imana yabivugana nabo neza kenshi si bose ariko hafi ya benshi uzugira ngo uko Imana yereka umugabo niko yereka umugore ugira ngo uko Imana yereka umuntu niko yereka bene wa hoya umuntu agira umwihariko we kubera igicaniro cye n'isezerano rye biramugeze ngo shaka ibintu by'ingenzi Haleluya. Imyaka yose maze uri umukristo ugeze ku rwego urya ibyo kurya bikomeye cyangwa uracyari kurya utuntu bintu tututoya gusa turyohera ure batangira kurya amagufwa soma twumve mutumishe bukeye batakambira Uwiteka baravuga bati twacumuye ku kangara ngo turasoma Samweli wa mbere 12 umurongo wa 10 haravuga ngo bukeye batakambira Uwiteka baravuga bati twaracumuye kuko twimuye Uwiteka tugahakwa kuri Bali na Ashtaroth none dukize amaboko y'ababisha bacu manuka 11 nuko Uwiteka atuma Yerubali na Bedani na Yefuta ushaka gusoma 18 18 haravuga ngo nuko Samweli asaba Uwiteka maze uwo munsi 16 haravuga ngo nuko none mpagarare urebe ikintu gikomeye Uwiteka ari bukore imbere yawe nimubwire gute uhagarare murebe ikintu gikomeye Uwiteka ari bukore imbere yawe umunsi wose bagoma bakabanza bagusanga hari ijambo yaravuga Imana nitakora igitangaza mu cyaka cy'ikintu zoba nigira cyangwa izahenze kandi bacitse twari turangije 16 soma 17 haravuga ngo mbese uyu munsi si mu isarura mufite za biya zanyu kurasoma nawe cyangwa mukozi Imana yavuze ngo nitugera mu rugo aribwo tureba ibindi mushumba niko yavuze
agapana hano turi maso kuratakaza igihe cyangwa kuragikoresha neza ibyo ureba ni byiza kuri TV n'ahandi uzurangiza ukareba ijuru ikibazo nkubaza ni kimwe gusa ugirira imana amatsiko arenze yes Dawudi yabwiye abantu ngo umutima wanje ugirira imana inyota imana ihoraho hari ibintu imana ikuvugaho bitewe n'uriwe bitewe n'umubano mugirana ntabwo yopfa kuvuga gusa nguyu Ibrahim nguyu ro nguyu nguyu Yobu nabandi Bese uyu munsi si mu isarura ry'ingano none ngiye gusaba Uwiteka yohereze guhinda kw'inkuba n'imvura maze muramenya murebe gukiranirwa kwanyu kwari kwinshi mwakoreye imbere y'Uwiteka abo nibo ubwo mwisabiraga muramenya gukiranirwa kwanyu naho nje ntakibazo mfitanye n'Imana tuzamura Imana kwasamwe yarabaje ngo se hari ikibazo mfitanye namwe bati ntacu hari uwo nariganije bati ntawe ngaho Imana nivuga ko hari ikibazo mfite kirabura Ngaso Madaniyeli baramwe ni tumubona titumubona kucaha turamubona ku mate y'Imana yiwe abafite alliance wakomeye Imana macha alliance isezerano trizarive Ngaso maya magambo muzahaguruka igira twinjire mu mwanya w'ubusa 18 nuko Samuel arasaba Uwiteka maze uwo munsi Uwiteka yohereza guhinda kw'inkuba n'imvura abantu bose bahera ko batinya Uwiteka na Samuel bagira gute batinya Uwiteka na Samuel Amen. Amen. Muhaguruke dusome ijambo rya nyuma duhagaze. Muhaguruke. Numukozi umuhanga Yesu arakora. Uzavuga Yesu ushaka iwe. Yekubifurize cyanditswe kimwe muri Bibiliya ego umuntu wese twataramanye hano none ngiye kwifuza ibintu bitatu Imana izakora kuri wewe ubuzima bwawe bwose uzabaho ibi ibintu bitatu gusa cyo cyanditswe tusoma nababwiye ngo hari nk'ibintu bine ndabivuga nihuta nimba ushaka kuzagera kure ukwiriye kwirinda ikintu bita kuvangirwa kutagira iyerekwa kutagira discernement Imana idufashe abantu b'Imana batangire kugira icyo bazabita kwishurirwa nimba bashaka ko icyerekezo cyabo kizakomeza kugengwa n'Imana icyakabiri Imana izoturinde kutamenya icyo bazabita ignorance icyagatatu Imana izaturinde icyo bita kudaha agaciro ibintu z'ingenzi twahawe najya upesi shika sana uricyo nacyo asije mutu akayitwa etagira icyagatanu Imana izakurinde kutazazutsindwa n'ikigeragezo zigutsindira nkuko yatsindiye badamuti wenda tuzabivuga twitonze igihe cyabyo reka dusome zaburi n'aya magambo turangirije amen amen gira mugeze ngo nkwifurije kuzakandagira w'Imana yavuze nkwifurije kuzakandagira w'Imana yavuze tuzishima cyane tumaze gutsinda tugeze mu gihugu cy'isezerano Imana izi gushaka ikakubona cyangwa warahuze uri mu bindi amen amen Imana yo guhamagara ukitaba uracumva ijwi kadusome 32 umurongo w'8 ngibi ibintu bitatu mbifurije mwese dukomere Imana amashyi cyane bene data turarangije muri yangana cyane twatwaye umwanya munini ariko haleluya Imana igwe gukomeza kuba ingabo hari ijambo yise kunyeganyiza ubuzima bwanje rubona mu minsi yashize umugabo yarahagaze gushyira ngo ahagarare areba mugenzi ngo amwitegereze kuko no kwitegereza mwene data wayoboye yamama ngo ndakurebye gutya ngo mbone urikizo bimeze ngo amurebe nk'uko nareba mwene data umucuranzi mbe ngo amure kubera ubukristu yaramubonanye gutya no kwitanga yaramubonanye no hari ibyo baze bita mu kinyarwanda kwihayo ukitanga ukarenga hoba mu mvura hoba mu kwiriza kugeza ugeze kuca Imana yavuze ngo amurebe nk'uko nareba gatabaza yamubona ngo ndakurebye genda urikizo ikizu si ikintu inunda uzuyumva ariko ariko mu rwego rwo mwisi yumuka ikizu kigira ibintu bitatu kigira ubwenge butagereranywa icyo ni cya mbere kigira imbaraga zirenze urugero icyo ni cya kabiri kigira amaso azareba kure kurenza sashimwe cyane bivuga umuntu w'Imana yakagombye kuba afite ibi bintu bitatu akazacecekesha amajwi Imana izaguye kuzakandagira muri Kanani dukomere Imana amacyapano kuzagarukira mu nzira sama twumve inshuti yanjye haravuga ngo
nzakwigisha nzakwigisha reka twitonde tesis imwe nzakwigisha imana ikubera umwarimu hallelujah hallelujah Hoba kuma proje yawe, hoba ku Kristo bwawe, hoba ku itorero ryawe, hoba ku bwoko bwawe, hoba ku byifuzo wa usengera. Imana ikugide, nimba ushaka directive y'Imana, genda witonde Imana izabikubwira. Amen. Dukomere Imana mase nzakwigisha. I will teach you. I will teach you. Sashimwe cha. Tamana yo kwigisha ngugendere mu mafuti mukavuyo, muzahana ibindi oya. Icyakabiri. Mwereke inzira unyura. Imana izagenda ikwereka inzira izikubwira ngo aha niho ahasiho kubera ko ufite discernement urayifite ufite guhishurirwa kurenze tupfa kugenda gusa icya gatatu nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho murakoze mureke dusenge tubwire Imana ngo Mana udufashe duhishurirwaho ibintu byapfiriye duhishurirwaho inyenyeri zazimiye zacu usengere na mugenzi wawe uri hano nushake no gutomufata mu ntoki mugira ngo mana ndasha ndifuza kwinyenyeri zakomeza kumurika cyane kadusenge mana ibyagiye mu ijuru mwisina rya Yesu data turagushimiye cyane